n'ikintu kikwereka ko mu Rwanda nta faranga bafite. Abantu benshi barabeshya. Amabanki rero ntabwo utu dufaranga biratana ni duke cyane. Ikindi BNR amafaranga ifite y'amadovize, ni ukuvuga y'amadolari cyangwa amayero cyangwa iki, yasubiza ku isoko ricuruza amafaranga. Ikagicuruza bayungukiramo. Hari ibintu abantu twese Bederi irazunguza. Bederi iri gucuruza ifaranga. Iracuruza, icuruza amafaranga. Okay. Leta amafaranga yakure. Yakura mu baturage. Gute? Mu misoro. Urakoze cyane. So bivuga amafaranga ya leta ubuvuze ko ari biki. Bya bisaba yuko Beneri nishaka yuko abantu bakomeza bafata inguzanyo. Bya bisaba yuko Beneri iprinting amafaranga. Ni printing amafaranga. Naba menshi ku isoko amafaranga haraba inflation. Iki ni ikintu kikwereka ko mu Rwanda nta faranga bafite. Abantu benshi barabeshya. Amabanki rero ntabwo utu dufaranga biratana ni duke cyane. Erega ndacyo mbwira Abanyarwanda, muve mu bintu bamwe bababeshya, numve ibintu bya innovation byo kubabeshya. Ubu business ihari. Papi fata amafaranga yawe 300,000 ujye Bugesera kodesha ikibanza kiri mu buhinzi uhinge ugikodesha umwaka wose mu myero 2 cyangwa 3 uzaba ushobora kwishyura iriya wabonye inyungu zawe kandi ushobora no kugura uwundi murimo. Business iri muri production, noneho bibiri banga ntago kirimo gucuruza. Ibihugu byose bya Afrika ubona ugucuruza byo no gufata bwa buhinzi ukabizara ku bucuruzi. Ibibazo byose byo muri Afrika, Afrika y'Iburasirazuba, Afrika y'Iburasirazuba, Afrika yo hagati bafite ikibazo cya food inflation. Bring food on the market, produce food, you will get money. Uzashimira ubutambo. Twakiriye muri aka kanya tugira ngo twongere tugirane ibiganiro bitandukanye, ariko reka duhere ku nkuru iri hanze iri kuvuga ku nyungu z'amabanki ziri hejuru. Banki zitangaza ko zifite urwunguko ruri hejuru, ariko nyamara mu baturage n'ubundi barataka yuko bo igihombo ni cyinshi kuri bo, bakanaterezwa cyamunara cyane. Wowe ni iki wabivugaho, ubibona gute? Urakoze cyane, ariko ubundebera yego umwaka ushize amabanki ukuntu yagiye atangaza ukuntu yungutse. Yego. Ikintu cya mbere ni ntekereza yuko kuzamura interest rate mu mabanki ku bantu bafata imyenda iri hejuru cyane. Ntabwo iri hejuru gusa, iri hejuru cyane kuko iri kuri 18 hagati ya 16 n'ibice 5 na 18. Kugira ngo n'abanyarwanda basobanukirwe interest rate ukuntu bayibara, niba ufashe umwenda yego muri banki yego tuvuge, sinzi niba ufite calculator. Yego ndayifite. Ugafata tuvuge 6,000,000 mvuze makeya yego ukayakuba n'inyungu kuri uwo mwenda, ukuvuga ni 18 ugakuba n'igihe baguhaye uwo mwenda uzamara. Niba baguhaye 6,000,000 gogogo tuvuge bagiye kuzazishyura nko mu myaka ingahe, tuvuge dufate 3 cyangwa 3 na 3 ni mike, ntabwo wabigeza 5. Yego. Ufata 6,000,000 ukaze kuba na 18 ukaze kuba na 5. Gatanu gakuba na 5 ego ukazana igisubizo ni kingahe? Birangana ubwo ziraba zibaye 550,000,000. Oya, ubwo ahubwo uhita ugabanya 100. Hita ugabanya 100 ubwo mu myaka 5 se bivuga ko waba wunguka 550,000 kuri 6,000,000. Urumva ikintu cya mbere ibi bintu bivuze ni ikibazo, keretse niba utabaze neza, ni ikibazo giterwa n'ubukungu uko bwifashe. Iyo udadiwe kubalansinga ndagira ngo akangaka uze kukumva neza, ibisohoka mu gihugu bigurishwa ku isoko mpuzamahanga,
uko bi hariho nibyo dutumiza hanze biza ku isoko ry'u Rwanda yego iyo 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 eker iyo balansoir bidashobora kungana ucungira kuri interest rate bivuga ngo kuno kubalansinga koko nk'ubu gubu nona babyutse batetumane interest rate interest rate mu cyarwanda ahita gute inyungu inyungu kunguzanya bamanuye inyungu kunguzanya kandi ibyo dutumiza hanze bikiri byinshi kuruta ibyo tugurisha haba inflation mu gihugu inflation yaba mbi cyane buryo yagusha abantu mu gahinda ubwo bivuga ngo ubuku kuzamuka muvuga ko ari ubukene bamane interest rate ariko tudashobora kubalansinga export da import equilibrium duhita tujya muri Great Depression ubwo bivuga ngo kukuzamura ama interest rate mu mabanki kuba banki zitamanura interest rate bifitanu bihuriye na politike y'ifaranga mu Rwanda erega na interest rate ntabwo ishyirwa na mabanki BNR banki nkuru y'igihugu itanga ni itanga iyo rate ariko ikavuga between 16 and 18 ni murenze 18 kare ni mujye below 16 ni mujya below 16 mube mwemerewe mwebwe ubwanyu mba mushobora gukomaho uri urakurikira yego so no kuvuga ya interest rate mwitira kara ya mabanki gusa ibashyizwe na BNR so banki nkuru y'igihugu niyo ishizwe kujera politike y'ifaranga so kugira ngo ifaranga ridakomeza guta agaciro ni byiza kuzamura interest rate ariko ibyo nabyo bifite side effect bifite ibyuririzi kandi bikomeye ibyuririzi bituma abakire barushaho gukira abakene bakarushaho gukena abakire cyane cyane babashoramari mu mabanki barunguka yego nk'uburebye itangazo rya Beka rigaragaza inyungu bungutse mu mezi 9 tuvugiye mu mezi 9 yego bagaragaje ko bari muri miliyari zingahe 55 n'igice kimwe bakoze cyane now urebye mu mezi 12 y'umwaka ushize barungutse cyane barungutse inyungu ziri hejuru now icya kabiri bare strategic bazi ku negosiya na leta kugira ngo batagwa mu bihombo kugira ngo zanguzanyo zabo zitaba risque batuma leta ihimba ikigo cyitwa libari business what BDF oya hari ikindi urahora wifasha umwenda ukanarwa kuwishyura icyo kigo nicyo kikwandika gikorera hariya muri Kigali City Tower iki gushyira muri litige iyo ukishyire credit neza BIC BID ibintu nk'ibyo ndaza kukikubwira abadukurikira baza kukireba ni BIC BID ukuntu nk'uko icyo kigo kira ku blacklisting hari ibintu udashobora gukora uri kuri blacklist naha na yindi banki yo mu Rwanda yakwemerera ni CRB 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 na iyo kigo blacklistinze na yindi banki mu Rwanda yagowe umwenda kere ni ikibazo gikomeye giteye ubwoba so ariko urumva gushyiraho icyo kigo cya CRB n'urwego rw'amabanki na insurance kuminimiza risk zituruka mu myenda bashobora gutanga
urumva bariho baragabanya risk cyakabiri nk'amabanki atanga amaloan cyane cyane nk'amaloan yo kubaka ari hagati ya 16 n'ibice bitanu bekayo duvise gushobora no kugera kuri 11 ku bantu bari bwo kubaka estate yego estate n'umudugudu yego n'abantu bakeya mu Rwanda bashobora kuba ku mudugudu ni bake kuko bisaba ibishobora mari rinini cyane so ubwo ni ukuvuga yuko abanyarwanda basanzwe kuvuga ngo babona babona interest rate ya 11 ntabwo bikunda ntabwo bikunda so inyungu zisanzwe zo kubaka izi y'ubucuruzi iki usanga amabanki amwe nka KCB yahoze ari banki y'abaturage n'abandi bashobora kuguhera kuri 16 n'ibice bitanu interest rate still ayo mafaranga ni menshi cyane bikarangira bifite ingaruka ko wishyura umwenda mu buryo bukugoye cyane icya kabiri bikarangira proje yawe wubatse ishobora gutezwa cyamunara yego noneho ugasanga initiative zose zo gukora ziriho zirakorerwa banki banki nizo zungukira n'ama insurance n'ama ya na ke social iri isigaye yitwa RSSB kuko RSSB nayo yagiye mu gufinancing imishinga ibyo byose rero bikaba byateza akabazo so aho gari ikibazo kiri mu rwego rwa none nanone rwa ya mabanki kwishakira security bigatuma amategeko aborohereza guteza cyamunara noneho ibyo bikarushaho guta abaturage mu bihombo niba utangiye kubaka inzu ukabona tuvuge ukayirangiza ukayitaha mugatangira gukora mu mwaka umwe bakayitera cyamunara bakayiteza cyamunara byaba bigufashije iki ari gutaye muri risk ahubwo reba nk'iriya nzu iri mu mujyi yitwa fantastic iriya etaje iriho imigongo nyirayo yarayubatse yafashe imyenda muri banki iki gitangira gufungura gukorwa bahita bayitera cyamunara kuko urumva inzu nk'iyo yiyubatse ntabwo ihita ibyara inyungu uburyo uvuga ngo aya mafaranga niyo ngomba kujya nishyura ku kwezi uburyo byakorohera ngo uvuga ngo mu mwaka ndaba nshoboye kwigira ubu utarabona abakiriya banki y'ibiri bwo kukwishyuza redi ahangaha nkibaza biroroshye cyane yuko aya mazu umubona y'ama etaje ari ahangaha rimwe tuzabyuka akaba yose atunzwe n'amabanki aha wakibaza ukavuga ngo umushoramari wagannye banki oyambaza ntabwo wakwibaza umuntu yakubaza akavuga ati umushoramari wagannye banki banki ikamuha amafaranga ngo yubake inzu kandi banki nayo ibizi neza ko iyo nzu atari ikintu umuntu azahita akabona abantu bahita kubakirundamo kugira ngo yishyure ni iki cyakorwa kugira ngo uriya muntu watse amafaranga muri banki ategereje yuko iriya nzu agiye kubaka muri kiriya kibanza kiwe izamufasha kugera ku iterambere yari guhita kiba itezwa cyamunara na banki ariko nibyo nakubwiye nicyo icyo kibazo ntagishubije urebye nakubwiye nakweretse ikibazo gihari mu kubalansinga ikonomi ndangije njya mu bibazo bya interest rate nkwereka amabanki uburyo akora business n'uburyo yakoze ubuvugizi bwayo hakajyaho amategeko ayafavoriza gukora cyamunara mu buryo bworoshye nubwira ishyirwaho rya kiriya kigo CRB ibyo byose byakagombye kukwereka ndagije nkwereka n'ingaruka zirimo z'abaturage bubaka amazu y'ubucuruzi ariko bikarangira amabanki yateshye cyamunara urabona nk'aba bafata amanuza
inguzanyo zo kubaka amazu asanzwe. Abenshi bahura n'ikibazo cyo kutashobora kwishyura. Bigatuma abantu barimo gukoresha imyenda y'amabanki. Iyo batabaye so smart birangira ibikorwa bakora byose ari iby'amabanki. Banki igakomeza kunguka. No ibyo bigatuma abakire barushaho gukira bakeye. Abakene? Abakene bakarushaho gukena. Iyo tubonye banki itangaje yuko yungutse miliyari 50 n'imwe. Ni itegeko kugira ngo banki itangaze. Yego, ni itegeko. Ariko tukaba turi kubona abaturage abanyarwanda benshi barira. Ati banki zaraduhemukiye. Ibyo bintu wowe wabihuza ute? Nuko abaturage akeneye kujya amategeko arengera abaturage bafashe inguzanyo. Kuko banki abanyamabanki bo bakoze ubuvugizi mu itegeko uburyo riborohereza cyane guteza cyamunara. Uburyo nta kwihangana guhari. Nk'ubu hari ikintu gitangaje kiba mu Rwanda najya numva neza. Cyane cyane muri financial sector. Ubundi hari amabanki ahandi hose. Yaba Kenya, yaba Uganda, yaba Tanzania. Ashobora kugwereza inguzanyo nta ngwate. Ingwate ikaba umushinga utanze. Abo mu Rwanda ntibishoboka. N'uru rubyiruko bavuga ngo babona inguzanyo nta ngwate, ni ukuvuga yuko biba bisaba yuko BDF ikomaho. Oya, aho ngaho rwose ntago binabaho. Kereka muri produit imwe bafite bita leasing muri BDF, nayo ntago ari amafaranga ya banki, ni amafaranga ava muri mu kigega cya BDF. Bo bakakubwira ati turagutumira imashini, wenda niba ari uruganda turagutumira imashini twebwe uzajya twishyura, bagushyira kuri interest rate ya 11. Nayo ntago ari banki. Ubwo nari kugira ngo wumve yuko si banki ishobora kugwa ayo mafaranga, kuko banki zose zikubwira ko ntizitera inkunga. Ubundi ahandi hari inguzanyo nkeya zidasaba collateral asset. Nimvuga collateral asset urumva icyo ari cyo? Umutungo utimukanwa cyangwa. Ndagira ngo n'uyu mukameramani ko nibwo kwizunguza cyane ashobore kunkurikira. Yego. Collateral assets banki zigusaba either ikibanza, inzu, si byo se ni ibyo ngibyo. N'ubutaka ni ikintu gishingiye ku butaka n'ubundi. Now kandi na biragoye ko umuntu umuhereza miliyoni esheshatu ukamusaba collateral ya assets nk'ubutaka cyangwa ikibanza cyangwa inzu. Ubundi aya mafaranga arangwa aba akeneye collateral. Ahandi amabanki ukuntu akora. Ibyo rero ni ikibazo gikomeye cyane. Icya kabiri ntekereza yuko ibintu biba bikeneye kugira ngo tubitekerezeho. Ni ikibazo kiba kijyanye no kuvuga ngo urabona zino nguzanyo z'abanyeshuri. Yego. Izi za beri ditanga ku bantu bari kwiga za kaminuza. Utekereza yuko collateral yabo ari iyihe? Uzi yuko batangiye kujya basabwa na collateral? Ubu aba bantu bari kujya kwigira kuri loans za beri de bagiye kujya batanga collateral nabo. Ubwo ni ukuvuga ngo n'ubundi bigiye kuri mita. Bamwe rero bazajya babona izo inguzanyo. None se ubundi ni bose babona inguzanyo za beri de? Oya, ntabwo ari bose bazibona. Ariko urumva se BRD yakomeza gutanga amafaranga yirirwa inyuma y'abantu ngo mwishyure badashaka kwishyura. Ariko numva ko ari amafaranga ya leta. Ako se leta igira amafaranga ryari? Leta ubundi leta ninde nyine ibiri kuyatanga kuri muri leta nyine mu bagize leta n'ubundi kugira ngo leta ibeho nuko ari abaturage. Oya, bisobanure neza. Bisobanuye neza nk'umuntu wize leta
leta amafaranga yakure yakura mu baturage gute mu bisoro urakoze cyane so bivuga amafaranga ya leta ubuvuze ko ari biki ariko iyo amaze kutuvamo yabaye imisoro burya ntago bakira yacu ntago tuba kicyagenda ahubwo yatugarura mu bundi buryo ntekereza kuko nguko rero kuri yafashaga abana b'abanyarwanda bakiga nishyiraho ibintu by'ingwate urasanga hari abantu benshi barajya babura uburyo biga urumva nka siriya loans bahereza abanyeshuri ni loans ziri mu ishami rya BRD ishami dok rishinzwe ndavuga iki ni banki nabwo avuga ngo BRD yore nitazakakora turo ku banyeshuri kandi yasohoye amafaranga Banque de Développement du Rwanda ntekereza kuri ya banki idashingiye ku bantu bacuruza cyangwa none se développement wa developinga gute utatarimo amafaranga nyine ni impamvu nari mbivuze iyo tuvuze nka BK by the way BRD ifite abaterankunga yego harimo nibigo mpuzamahanga yego nicyo nari ndashaka kugeraho ariko still ntabwo bivuze yuko yareka gucuruza igomba byose kugira inyungu kugira ngo ibyaze umusaruro ibyaze inyungu kandi biragoye cyane ko abanyeshuri bo mu Rwanda biga mu Rwanda bakoresha inguzanyo za BRD bazishyura biterwa n'iki rero nakunawe uracyumva igihe twaganiriye icya kindi cyo kubura akazi kuko bavuga ko iyo ubonye akazi ugomba guhita gutangira kwishyura nabonye barabikora hariho n'abafite akazi ariko badashaka kwishyura ubwo rero ntihashyirweho iyi app ishobora kumanaginga ba bantu bose banyuze muri UR bishyurirwa na icyo gihe BRD ishobora gukora system managing abanyeshuri bose banyuzeyo kugira ngo niba umuntu afite loans amafaranga najya kujya kuri konti ye nkuko iyo ufite tufate urugero mfite inguzanyo muri banki ukampemba uri boss wanjye amafaranga ajya kugeraho bahita kubakataho yawe uriko byakorwa uribuka ikibazo twaganiraga ni ikibazo cy'ama interest rate n'uso ratekereza yuko bari abantu bafata amarone yo kwiga na interest yari eziriho ziriho ziri hafi kugana 11 ziriho ariko zo sinzukuru bazibara ariko nzi neza yuko ayo babye bagutanga atari yo utanga gusa urumva se BRD izakomeza gutanga ballon mu gihe amenshi yari ya ballon yo kwiga akomeje kuba bad loans bo biragoye kuko n'ubu ngubu iyo urebye nk'abanyeshuri yafashe uyu mwaka bari hasi yawe yari yafashe umwaka ushize none se yakunguka ite keretse rero mushaka kubona BRD nayo isenyuka aba ntabwo yasenyuka kuko ufitemo n'izindi produit igurisha ifite uburyo ishora imari mu bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi loan zitangamo ifite loan zitanga mu by'ubucuruzi mu by'inganda wenda ariko produit imwe cyangwa component imwe ishobora kuguhombya burundu mugiye n'inyungu ukura ahandi zishobora kukungura mugiye inyungu ukura ahandi zitari zidakabije zidakomeye none ugatanga imyenda idafite garanti idashobora ntabwo ntekereza ko BRD izakomeza gukora exception oya bigenda bigaragara n'umuntu kwiri kugenda igabanura abantu ifata out of business ya birashoboka ko yazanahagarika ku mugani kuko igenda igabanura umubare w'abantu ifata the idea is 18% on interest rate is a lot of money ni menshi cyane however you cannot stop that and tell BRD and tell BNR BNR cyangwa se central bank kugabanya interest rate mugihe udashobora kubalansinga export and import amafaranga y'u Rwanda yavaho ubwo byatuma ifaranga ry'u Rwanda rikomeza rita agaciro rikomeza guta agaciro uburyo rimwe ushobora kuzatwara imodoka yuzuye amafaranga ugiye kugura umugati oya ibyo nanone ntabwo tubyifuza thank you so nizere ko aho ngaho ari kuri urabihuza neza aho ndimo ndabihuza neza ikindi kibazo kiri muri iki ndagira ngo tubihuze nanone hari ikindi nari mbonye gishamikiye kuri icyo n'ubundi kijyanye n'inyungu ariko turebe ese zigarukira abanyarwanda gute mbonye
raporo n'ubundi ya RSSB igaragaza ko yungutse miliyari 285 mu mwaka 2022 miliyari 200 285 mu mwaka ubwo ni amadorari 225 200 ni tuvuge ubwo ni 200 85,000 Hii hariko 285,000 dollars. Dollars, yeah, dollars. Na mafranga mache chani. Na mafranga mache chani. Mache chani. Na mafranga mache chani. Njewe imamvu mbivuze bila garuka kukuba. Urumba, mchaje wa mge kobe kayungu sanga. Miliyari 50 ni mge. 55 ni gice kimwe. Miliyari 50 ngo ni miliyoni 50 deki it's like 50,000 point something. 50,000 US dollar. Mm. Yeah. 50. Ni 55. 55. Point 55. 55. Now yeah. to 0 5500. Yego. US dollars. Na franga bache cyane. Banga se na franga mache for ninth month eh na franga bache yibuke kuyingi interest nagari ya myimezi 12 na mezi 9 na mezi 9 na mezi 12 abasigaye anga ane na franga bache cyane ane se tuvuge mu mezi ane ushobora kunguka yandi agera byibuze kuri $500 500,000 wazunguka uburyo tuvuga ngo 500 million dollars wazunguka uburyo twakoma kuri za zindi 550 uburyo wavuga ngo tugejeje miliyari kibuze na miliyoni 200 z'amadolari uko byamera kose bashobora kutagira muri miliyari ariko iki ni ikintu kikwereka ko mu Rwanda nta franga bafite abantu benshi barabeshya ama banka nayo nabwo utudufaranga biratana ni duke cyane ubundi biratangaje ufite n'ubwoba reba KCB muri Kenya umwaka ushize pa annum yungutsangahe reba KCB ibihagaze muri za miliyari banza reba KCB erega ikibazo gikomeye amafaranga y'u Rwanda yo mwumvise miliyari 100 cyangwa miliyari 100 mwumva ari ibicika ariko yashyize mu madorari se amafaranga bake cyane amafaranga bake cyane ni kikwereka market yo mu Rwanda it's a small market dusi utekereza yuko ruriya ruganda rwashe rw'imodoka runo perezida agise mu ruhare kugira ngo ruze Volkswagen nuko ubu ngubu yabaye assembling plant imodoka bateranya abanyarwanda bashobora kuzigura ni bangahe kandi bayitanga ari 0 kilometre mbona hazabaho icyo ko ahubwo zajya zifatwa n'abadepite zifitwa na leta cyane cyane polisi na nari imodoka twabo twinuza naribu ifite ama pickup yazo ariko tuno tumodoka turi nukubera ko igiciro cyaba kiri hejuru abanyarwanda barakenye iryo ni ijambo ry'abanyapolitiki abanyarwanda ntabwo bafite purchasing power purchasing power yumva ubushobozi bwo kujya ku isoko gugure ibintu bifatika byadanje dayo urakoze cyane reka twongere ariko akenshi cyane sirekereza ko bituruka kuri polisi za leta biterwa n'uko isoko ryo mu Rwanda ringana kuko abantu benshi cyane bari mu isoko ry'u Rwanda numvise ba abari mu isoko ry'u Rwanda mbese kugira ubushobozi bwo kugura ikintu biraterwa na ikoromi uko iteye ikonomi yacu si ubundi wavuga ko igizwe n'iki tuvugisha ukuri ni ibiki bigize ikonomi vuga ibintu bitatu ikawa icyayi ikawa ingana iki ku mwaka dusohora toni zingahe mba wenda n'abandi na toni 500 zirasohoka oya toni 500 tuvuge urabona wa mufuka w'ikawa yego
uburyo dushobora kuvuga ngo hari amakontineri ibihumbi bibiri by'ikawa bishobora gusohoka mu Rwanda ariko buriya nari nkubwiye ibyo tuzwiho mu Rwanda tuzwiho ikawa ariko nayo nyeye icyayi nacyo gikeye tuziho tuzwiho ngubwo bazi amabuye y'agaciro ngo basigare ikibazo ikawa dukora kubera abanyarwanda hatagiye gutora umuco kunywa ikawa iyo tukubisha bahanga ni nyeye abanyarwanda bari gusobanukirwa uburyo bwa byari bana abantu bavugaga ikawa babagari bake cyane bake cyane none uwo abantu nabo bigwera Nescafe nabo binyweraga Nescafe ariko ikawa yingiyi iyitunga ntabwo bayinywa byari bigoye ntabwo byari bigoye nyine ntabwo bari basobanukirwa uburyo bwa byari ubwo bari bazi ukuntu abantu bavuga ikawa ahubwo babaga uri umugabo kabutica yufashe byeri bakabona ko udashoboye kwigurira byeri ngo wicare ugire ubwo cyane mindset byarahindutse mu Rwanda uburyo ubwo ndabwo ushobora kuva mu karere kamwe ujya mu kandi udahuye na coffee shop ebyiri biragoye coffee shop ebyiri ziri kuri kabari iyo manutse uri kujya uri kugenda za Nyamasheke ugeze kibuye wasanga coffee shop iyo umanutse gatukagera Nyamasheke wasanga coffee shop ntabwo ushobora kuva injire rusizi urasanga coffee shop oya police imeze gutya ntushobora kuva muri one district ujya mu yindi na coffee shop uhuye nazo kumwe kawa bimaze kuba umuco yego ni ukuvuga ariko nanone ibyo ni byiza ni ukuvuga ko demand ya coffee igiye kugabanuka mu Rwanda ibaye nyinshi iyo twohereza hanze igiye kugabanuka iyo twohereza hanze igiye kugabanuka kandi niyo twari tuzwiho ko ari cyo gicuruzwa twohereza mu ariko stili y'abanyarwanda kuba bashobora ubundi yaba twe dufite kawa nyinshi na make hari umuco kunywa ikawa mu Rwanda byadufasha byadufasha gute rero icyo tumva ni iki aho ngaho kandi bigiye kugabanya iyo igiye hanze aribwo tubona amafaranga menshi icyo ndimo kukubwira ni kimwe yaba twari dufite ikawa nyinshi abahinzi bahinga ikawa ari benshi ngubu twaba dufite uturere dutanu tudahinga ikindi kintu dufite uturere 30 basi tukaba dufite uturere dutanu tudahinga ikintu icyo ari cyo cyose usibye ikawa uburyo tuvuga ngo ikawa abayicuruza mu gihugu barabona amafaranga najya hanze tubona amadovize kandi igice ikawa mu Rwanda ikaba iri ku giciro aho umuturage ashobora kuyigondera or ikawa dufite tunywa hano iya makigura 2500 iya makigura 2500 ya siko igiciro ntabwo cyaba kikiri hejuru kugira ngo ikawa ube umuco wo kugira ngo abanyarwanda bose bayinywe yego ariko ubundi se uyimanuye kandi tuyihingira uyimanuye byako affectinga ya market oya coffee roaster urabumva abantu bafata ikawa bakayubisha bakayisya uburyo dushobora kuyinywa buri urebye inuzi iri hariya machine iri hariya irajya mu ikawa yifu bakayivanga n'amazi n'amata bakamereza latte so ugabane igiciro itubura affect coffee roaster nacyo icyo giciro ni cyumu affectinga of course ntabwo akimanuriraho wenyine aho kugira ngo ajye muri icyo gihombo arakigabana n'umuhinzi w'ikawa usanga umuhinzi w'ikawa ari yarakora akazi kenshi yunguka make urakoze cyane abantu benshi bareba wenda bareba ntago bari basobanukiwe kubijyanye n'impamvu banki zitajya zimanura interest rate ntekereza ko bamaze babisobanukiwe banki barazirenganya BNR ko ikibazo atari ama banki ko ikibazo ari BNR wenda icyo ngicyo iyo ni task ya BNR kugira ngo irebe ubushobozi bw'abanyarwanda irebe uburyo yamanuraho gakeya BNR ishinzwe ibintu nka bitatu urebye bikomeye yego icyambere no gucunga ifaranga ry'u Rwanda no kuvuga nibwo bukungu kugira ngo utagwa cya kabiri no kuzunguza amafaranga gushaka amadolari no kureba aya ngaya niyo mpamvu ku gisementi hano bafunze ama forex biro amwe kubera ko yima abantu ku gisementi no mu mujyi ama forex biro yimaga abantu amadolari
ubwo se bakavuga ko batayafite ariko bayahisha kugira ngo igiciro cy'idolari nikizamuka ariko bazataga kugira ngo bagire inyungu nyinshi Benel kaze kabafungira kabacana amande urumva ngo barari guteza ibibazo kuki kwifaranga inflation kwifa botsi igitutu ifaranga ry'u Rwanda cyo ni kibazo gikomeye cyane niyo mpamvu buriya Benel ikikora ireba amadovize yinjiye mu gihugu amenshi ni nayo yahereza aya maforex biro urumva ikindi Benel amafaranga ifite y'amadovize no kuvuga y'amadorari cyangwa amayero cyangwa iki yasubiza ku isoko ricuruza amafaranga ikagicuruza bayungukiramo no kuvuga ngo Benel ikorektinga y'amadorari yose aba yacurujwe hano imbere mu gihugu yo iyi yafite ni inyungu ku gihugu ko irongera kashyira ku isoko ikugirage yacuruze ibone ayandi kubera ko ibyo twohereza amahanga bidahagije uburyo byazara amadovize ahubwo yikajya ku isoko kwicururiza mu yandi mabanki bakeneye mu gihe bashobora kuvuga bati buduhaye ibihumbi nka 50 aho ngabye amadolari tubicuruzeho mu mezi abiri turakugukira ibindi 5 by'idolari kumbi hari bintu abantu twese batatu Benel irazunguza Benel iri gucuruza ifaranga iracuruza icuruza amafaranga niyo mpamvu yari ishyiraho policies z'ama forex ni ukuvuga ko urugero nibi correctinze amafaranga yaba yarabonetse anyuze mu bukerarugendo yaba turutse muri amabuye y'agaciro bavugaga nayo tudafite menshi ariko arahari yavuye muri ya kawa yavuye muri ya majyani icyayi yes ubundi icyayi nicyo kunywa it's liquid ariko yari ana majyani ni ibyatsi ee ariko ubwo niko bwahisemo kubyita ibyo sirabijyamo none ahanga yego ifasha abafaranga aturuka muri ibyo byose yego ariko amadovize icya kabiri niba hari inguzanyo zivuye mu mahanga zikaza mu Rwanda zirashyekera muri Benel byiza inguzanyo zitari zakora na ya yandi ya collectings niba hari n'abaduhaye iyindi mpano na yarashyikira muri Benel mu gihe leta itaratangira kuyakoresha Benel yabiri kuyacuruza Benel yabiri yazunguza ku isoko aba yaje ari muri ya madorari cyangwa ari mu mayero cyangwa ari mu kigo yego ni nayo mpamvu hariho imishinga minini yo mu Rwanda cyane cyane y'inyubako iba yarafashe imyenda mu madorari buri ama banke nayo afata inguzanyo kubera ko hari ubwo usanga savings zidahagije to sustain a bank uburyo ushobora kuraninga icyo twita current account ibyo si byo biro byumva ndabyumva reka bikohereze mu kinyarwanda ubundi bank bank commercial bank siga za beka ibiki iki business yabo kwiteye ni gutya so murangereke business ya Benel ngiye kuri business ya bank none ziri commercial z'ubucuruzi yego ubundi bank nazo zicuruza amafaranga yego ariko ziyacuruza gute abantu nkabwo mwese bo bakangurira gusaving bura saving ariko yarangiza mwamara kuyasavinga yaba kuri current account yaba kuri savings account cyangwa iki babyita amazina atandukanye kugira ngo murusheho kuza mwayashyiraho ya mafaranga niyifataho ikayagukongera ikayaguhereza nk'inguzanyo ariko igashyiraho interest rate nk'iyogeye kugira ngo nayo ishobore kuguka noneho hari ubwo abantu bafata inguzanyo iyo amafaranga bari bafite agashira abaza kuko ari mu nguzanyo ni menshi ari muri circulation akaba makeye nge wabikijeho menshi naza kubikuza waza kubikuza bakaguha wemerewe kurenza miliyoni ebyiri ntabwo ari wemerewe gura twihangarira ngo mukire wacu ngo uzazeje icyo kiri cyo bakora nuko iyo babonye cash flow ari nyeya kuko amafaranga yose aba yaragiye mu myenda icyo bakora bariguriza nka banki ikomeye tuvugiye ya Zurich
iri mu Buswisi mube mudutije aho ngaho ibihumbi nka 200 by'amadorari twa tuzabungukiraye urumva niba bank yazanye isabye gusaje mu idorari bakayazana mu idorari wowe ugashaka gufata inguzanyo mu manyarwanda kugira ngo yo ndiyo mpamvu benshi ibahereza inguzanyo mu madorari bamwe ugasanga noneho n'abacuruzi bamwe mu mujyi icyumba bafite cy'inzu bari buguhereze barakigucira square meter ku idorari bakabara none se ubu ntago bakumva ubwo ni wandi wumvagazanya bwo no mujyi batwishyuza rent mu madorari bashakuje nibyo narindi kuvuga ariko nuko amafaranga bahaye uwo mukire bayamuhaye mu madorari kandi yanzu navuga ngo arayikodesha ku bihumbi urugero square meter ku bihumbi 300 na ishobora kuyasohora agiye kuyashyira kuri banki agiye kwishyura amafaranga nabwa ari banga yashyira mu madorari nabwa ari bangana n'amadorari none icyo ngicyo ntabwo bishobora kuzaba ikibazo hagati y'uriya muntu wubatse iriya nzu na Beneri ivuga yuko ubu bitemerewe gukodesha inzu mu madorari mutemerewe kwaka nta kiguzi kigomba ku ubwo ni ukuvuga ko Beneri izakora uko ishoboye uburyo amafaranga bahari muri sekirasiyo ariko ubwo narone bariho bararimita amabanki kugira ngo yo gutange inguzanyo cyane ubwo byabivuze iki byabisaba yuko Beneri nishaka yuko abantu bakomeza bafata inguzanyo byabisaba yuko Beneri iprinting amafaranga ni printing amafaranga naba menshi ku isoko amafaranga haraba inflation. Do you get my point? N'abantu bose bahita kubayumva. Urakoze cyane ku kiganiro kizuduhaye kandi ntekereza ko benshi basobanukiwe impamvu. Ariko urumva nk'aba activiste nkawe baragenda bakabona banki interest rate ingana kuriya ngo banki ziratwisha kandi zugutse cyane bigeza. Nareka kubivuga se baba batwishe baraturimita baraturimita urumva njye iyo ndabona nabo sibo bakurimita nabo ubwabo situasira barimita ekonomi iraturimita reka ndacyo mbwira abanyarwanda muve mu bintu bamwe bababeshya n'ubintu bya innovation byo kubabeshya ubu business hari papi fata amafaranga yawe 300 ujye Bugesera kodesha ikibanza kiri mu buhinzi uhinge ugikodesha umwaka wose mu myero 2 cyangwa 3 uzaba ushobora kwishyura iriya wabonye inyungu zawe kandi ushobora kugura uwundi murimo business iri muri production noneho bibiri banga ntago ikiri mu gucuruza ibihugu byose bya Afurika ubona ugucuruza byo no gufata bwa buhinzi ukabizara ku bucuruzi ibibazo byose byo muri Afurika y'Iburasirazuba Afurika yo hagati bafite ikibazo cya food inflation bring food on the market produce food you will get money uzashimira ubutambu urakoze n'iki kiganiro kirangiriye urakoze cyane turagushimiye.